Hirya no hino mu Rwanda hatangiye ibizamini bya leta bisoza amashuri yisumbuye umwaka w'amashuri 2015. No kuvuga abanyeshuri basoza icyiciro rusange tronc commun n'umwaka wa gatandatu. Minisitiri w'uburezi Dr. Musafiri Papias niwe watangije ibizamini ku mugaragaro. Ni igikorwa cyabereye mu ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyingiro rya IPRC-Kigali. Muri iki gikorwa Minisitiri w'uburezi yatanze impapuro z'ibizamini ku banyeshuri barangije amasomo yabo mu cyiciro cy'imyuga n'ubumenyingiro. Nyuma yo gusoza ibizamini ngiro mu kwezi gushize, ubu noneho hari hatahiwe ibizamini byanditse. Minisiteri y'uburezi irishimira uburyo ababyeyi ndetse n'abanyeshuri bagenda bahindura imyumvire ku byerekeranye n'amasomo y'imyuga. Umwihariko tubonamo numwe kandi bijyanye na politiki ya leta iyo gukangurira abanyarwanda muri rusange abanyeshuri n'ababyeyi kwitabira gukurikira amasomo ashingiye ku bumenyingiro. Mu mibare rero tubona uyu munsi nuko tubona izo campaign ubukangurambaga bwagiye bukorwa buriho butanga umusaruro ku buryo iyo tugeranyije niba ari umwaka ushize tubona yuko abanyeshuri basoza icyiciro cya A-level muri technical secondary schools kiyongereyeho 9%, mu gihe abandi bajya muri general education niho byagabanutseho 8%. Icyo ni ikimenyetso cyiza kigaragaza yuko abanyarwanda muri rusange, abanyeshuri, ababyeyi bagenda bakangukira kandi babona agaciro mu mashuri yigisha ibijyanye n'imyuga. Kubiga amasomo y'imyuga n'ubumenyingiro ibizamini byanditse bizasozwa ku itariki ya 19 Ugushyingo 2015. Abiga amasomo asanzwe General Education bo bazabisoza ku itariki ya 18. Mu mashuri atanga amasomo y'imyuga n'ubumenyingiro hakorwa ibizamini mu buryo bubiri. Hari ibizamini byanditse written, hakaba n'ibizamini ngiro practicals. Mu myaka yashize hakunze kugaragara ikibazo kijyanye no gutinda gutangaza amanota. Ibi ngo byabaye amateka. Amanota y'abakoze ibizamini ngo azaba yasohotse bitarenze ukwezi kwa kabiri umwaka utaha. Iba ari ibintu Minisiteri yitaho cyane ni ibintu bijyanye no kwihutisha, gukosora no gutanga amanota kugira ngo abanyeshuri bashobore kujya ku kindi cyiciro gikurikiyeho. Umwaka rero w'amashuri wa kaminuza mwese ngira ngo murazi ko utangira mu kwezi kwa kangahe. Tangira mu kwezi kwa 9. Uyu munsi turi mu kwezi kwa 11. Ariko twagiye tubabwire ko bitazarenza mu kwezi kwa kabiri amanota ya ibizamini byatangiye umunsi azaba agiye hanze. Hagati y'ukwezi kwa kabiri n'ukwezi kwa 9 ni igihe gihagije cyane rwose cyo kwitegura abazashaka gukomereza amashuri ya muri za kaminuza n'uvangwaho nta kibazo kirimo. Muri uyu mwaka abanyeshuri bakoze ibizamini bisoza ibyiciro bitandukanye by'amashuri yisumbuye baragera ku 1,552. Muri bo abarenga 2,023 bakoze ibizamini bijyanye n'imyuga n'ubumenyingiro.